Yesu shimwe waramutse neza uyu numunsi wanje uyu numunsi wawe ukubera umunsi mwiza ubuntu bw'Imana bugwire mu mutima wawe umenye ko ugira gishyigikira kutari wenyine Imana iri kumwe nawe nkubibonesha aya maso agaragara ariko ku ijambo ry'Imana rigwirira mu mutima wawe rikumenyesha ubuturo bw'Imana rikakumenyesha uko ibana nabere rikakumenyesha uko ibana n'abari muri Kristo Yesu bigatuma umenya neza Imana yawe aho iri kuri kumwe nawe kutari kure kutayihamagara cyane kutarinda gusakuza kugira ngo ikumve kandi ibyo ntandi tubikura uko ijambo ry'Imana tugenda turihishurirwa tugenda turisobanukirwa umenya ngo Imana ni Imana iri kumwe nawe ni Imana itazigera igusiga Imana ishimwe. Turakomeje mu buhanuzi bwa Mika ku gice cyaho cya gatanu. Reka dufatanye gusoma uhereye ku murongo waho wa mbere. Ariko we Betelehemu Efurata uri mutoya mu bihumbi by'Ubuyuda, muri wowe niho hazava uzaba umwami wa Isirayeli, akansanga imirambagirire ye niyiteka uhereye kera kose. Nicyo gituma azabatanga kugeza igihe uwo uri kunda azabyarira, kandi abasigaye bo muri bene se bazagarukira Abisirayeli. Azakomera aragira umukumbi we, afite imbaraga z'Uwiteka n'icyubahiro cy'izina ry'Uwiteka Imana ye, kandi nabo bazakomera kuko icyo gihe azaba akomeye kugeza ku mpera z'isi, kandi uwo muntu azatubera amahoro. Ibi byanditswe bikunda gusomwa mu minsi ya Noheli, kandi ko kubyerekezaga kuri Kristo Yesu. Aha hantu bavuga ngo imirambagirire niyiteka nuko Yesu yari ariho na mbere yuko avuka mu isi. Nubwo ngo ntafite itangiriro, ntiyatangiriye mu nda ya Mariya, oya, ntafite itangiriro, ntafite iherezo, ni Imana. Yari ariho mbere na mbere, yahoranye n'Imana, ibyaremwe byose byaremwe nawe yari ariho. Niyo mpamvu avuga ngo imirambagirire ye niteka. Ariko we Betelehemu Efurata uri mutoya mu bihumbi by'Ubuyuda, muri wowe niho hazava uzaba umwami wa Isirayeli, akansanga imirambagirire ye niteka uherekeye kose, akayobora kandi azategekesha amahoro. Imirambagirire ye cyangwa ntafite itangiriro, yahozeho mu yandi magambo. Ubuhanuzi buratangaje, tekereza igihe Mika yabivugiyemo kwashize imyaka muri 700 bikabona gusohora. Nukuri byari bitangaje. Ikindi kintu nakuyemo cyangwa nizemo ntekereza ko nawe cyagufasha ahangaha ngo ariko we Betelehemu Efurata uri mutoya mu bihumbi by'Ubuyuda, tekereza igihe Mika yabihanuriyemo, igihe ba Yesaya babivugiyemo, bikaba nyuma y'imyaka 700 ariko bikabera hahandi koko nk'uko Imana yari yabivuze. Iyi Imana ni Imana igenga ibihe, igenga na circumstances. Muribuka ko Mariya ndetse na Yosefu umugabo we wari waramusabye cyangwa wari umushatse, igihe cyarageze barahamagarwa kugira ngo basubire aho bavuka, aho basekuruza babo bakomoka mu ibarura ryari ryabaye. Numva ngo Imana yari izi igihe ibarura rizabera, yari izi igihe Yesu azavira mu isi, yari izi ibintu byose. Kuki umunsi twakanura amaso tugahangayika tukumva Imana yacu itagenga ibi? Niba Imana yaravuze ibarura rizaba mu myaka 700 kugira ngo bazimuke basubire iwabo, hanyuma aho Yesu yagomba kuvukira aba ariho avukira. Ubu koko Imana iyobewe ibyawe n'ibyanjye, ni Imana igenga n'ibyemezo bya za guverinoma n'ibikorwa biba mu isi mu bihugu, Imana irabigenga kandi byose bifitemo ijambo. Simvuga ngo Imana byose isaba ko abantu babikora, kuko harimo n'ibikorwa bya muntu, kuko umuntu afite imbaraga, ariko Imana ntitakaza kontrole no ku byemezo by'abantu n'abanyembaraga bo mu isi. Imana ntitakaza kontrole ya yavuze aho azavukira nuko bizagenda biraba nyuma y'imyaka 700. Hanyuma uno murongo wa kane uvuga ngo kandi umuntu azatubera amahoro. Yahindutse umuntu kuko yambaye umubiri amera kimwe natwe, ahinduka umuntu 100%. Aya mahoro mu busobanuro bwa Bibiliya bw'ukuri mu Giheburayo cy'ukuri icyo twita Shalom, ni amahoro, ni ijambo ribyibushye cyangwa se ryagutse ritandukanye n'icyo twebwe twita amahoro. Ni amahoro ariko avuga kugubwa neza kwinshi, nuvuga ngo ni ijambo rifite ubusobanuro bunini cyane. Kristo rero azatubera ayo mahoro, uko kugubwa neza kw'ibice byose. Icyamu uyu munsi ukabyifuza niba utarabishyikira, ushobora kuba uri muri Kristo Yesu, ariko impagarara wahoranye kubunza umutima wahoranye ukibifite, umubwire uyu mwami w'amahoro aguhishurira amahoro ye, arabitanga biguhindukire isengesho. Dukomeje ku murongo ukurikiraho, umurongo wa kane nifuze kucamo kabiri, kuko avuga ngo kandi uwo muntu azatubera amahoro, Kristo azaba ayo mahoro Shalom. Hepfo agakomeza avuga ngo umwashuri naza mu gihugu cyacu akaturibatira amanyumbu, tuzamuteza abungeri 7 n'ibikomangoma 8, kandi bazarimbuza igihugu cya Shuri inkota n'igihugu cya Nimurodi, babarimburire mu byambu byo mu ngabano zacyo. Uko niko azadukiza umwashuri naturiza mu gihugu akagikandagiramo. Hari ubwami bwa Kristo bwa Masiya, ariko hakaba n'ubwami busanzwe bw'abantu n'intambara zisanzwe. Niyo mpamvu uno murongo wa kane usa nkaho ucitsemo kabiri. Hepfo hagakomeza intambara bazagira z'abashuri n'uburyo bazaterwa, ariko n'uburyo Imana izabibakiza. Dukomeje ku murongo wa gatandatu,
abarokotse ba Yakobo bazaba mu moko menshi bababere nk'ikime kivuye ku Uwiteka cyangwa nk'imvura y'urujojo igwa mu byatsi bitagomba kurindira umuntu habe no gutegereza abantu kandi abasigaye ba Yakobo bazaba mu mahanga no mu moko menshi nk'intare iri mu nyamaswa zo mu ishyamba nk'umugunzi w'intare uri mu mikumbi y'intama iyo iyinyuzemo urayinyukanyuka ukayitanyagura ntihagire uwutesha ukoko kwawe kuramburirwe ku banzi bawe ababisha bawe bose bacibwe abarokotse ba Yakobo bazaba mu moko menshi babere nk'ikime kivuye ku Uwiteka cyangwa nk'imvura y'urujojo igwa mu byatsi bitagomba kurindira umuntu habe no gutegereza abantu bazanyanyagira hirya no hino banyanyagijwe ariko bazagera igihe bahinduka umugisha ku bw'ayo mahanga bagiyemo ibi ngibi tugenda tubibona ko byagiye bisohora Abadanyeli bagiye babera umugisha amahanga bagiyemo bari abantu bose twumva bagiye mu bihugu bitatanye bakagenda bababera umugisha bakomoka muri ubu bwoko bwa Isiraeli kandi abasigaye ba Yakobo bazaba mu mahanga no mu moko menshi nk'intare iri no mu nyamaswa zo mu ishyamba nk'umugunzi w'intare uri mu mikumbi y'intama iyo unyizemo urenyukanyuka ukayitanyagura ntihagire uwutesha hari igihe cyo gutsikamirwa no kugira intege nkeya ariko hari igihe cyo kongera gukomezwa n'Imana yawe dukomeje ku murongo wa 9 icyo gihe ni ku Uwiteka avuga nzagutsembaho amafarashi yawe ndimbure n'amagare yawe y'intambara kandi nzarimbura imidugudu yo mu gihugu cyawe n'ibihome byawe byose nzabyubika kandi nzaca uburozi buturuka mu kuboko kwawe n'abacunnyi ntuzongera kubagira nzatsembaho ibishushanyo byawe bibajwe n'ibigirwamana byawe by'inkingi ntuzongera gusenga ibyakozwe n'amaboko yawe kandi nzagushikuzamo ibishushanyo byawe bibajwe bya Ashera nzarimbura n'imidugudu yawe kandi amahanga atumvira nzayahora mfite uburakari n'umujinya Imana izamara gukiranirwa muri bene Yakobo cyangwa mu bwoko bw'Imana izabanyaga cyangwa izabakuraho gusenga imirimo y'amaboko yabo ishushanyo byakozwe n'amaboko yabo hanyuma yongere ibigaruriye Imana niyo kwizerwa niyidutera kuyihindukira niyidutera gukunda ibyikunda niyishyirwa gushaka mu mitima yacu urasabwa kwizera gusa no kubyakira Imana iguha umugisha byinshi mu banuzi bwa Mika byarasohoye ibindi turabitegereje iyi Imana yabivuze ko azavukira i Betelehemu igihe kikagera bikaba izongera igarure Kristo cyangwa Kristo azongera agaruke iyi Imana yavuze ngo Yesu azavukira i Betelehemu bikaba nyuma y'imyaka myinshi ni nayo yadutumye ko iza Kristo azagaruka gutwara itorero ibyo yavuze bya mbere byarabaye ibindi turabitegereje uyu munsi bitegereje ute witeguye ute ese urimo urakangurira abandi kwitegura ko igihe kimwe Yesu azaza gutwara itorero ese wowe ubifata nk'inkuru cyangwa byakobereye inkuru zimuha ubuhanuzi tujya dutinda kubwakira kuko tekereza igihe Mika yabihanuriye n'igihe byasohoreye byari birenze ab'igihe cye ariko Imana ni Imana y'ibihe ni Imana ifite ubwenge budafite ahantu buhuriye n'agatonyaga k'ubwenge bwa muntu Imana iguha umugisha Imana iguha ijambo ry'Imana mu mutima wawe kandi kugwirize kwizera no gutegereza Imana iguha umugisha ugira umunsi mwiza